afite imyaka 34. Yamamaye cyane mu gusifura basketball mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Kuva icyo gihe rero ngira amarushanwa atandukanye ku buryo mbona ko ndayishimira. Yikundira ibiribwa bya Kinyarwanda. Ibishyimbo byo nabyo kuko nibyo nakuze ndya cyane. Afite umufasha nawe ukunda imikino cyane. Iyo ukunda ikintu ukagira n'uwo mukunda nawe ukunda icyo kintu nabyo ngira ngo nabyo urukundo hari nabwo rwiyongera. Ibyo ni bimwe mu biranga Shema Maboko Didier. Tugiye gusura muri aka kanya ngo tumumenye birambuye. Twerekeje mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Gikondo, mu rugo kwa Shema Maboko Didier. Shema Maboko Didier yavukiye mu mujyi wa Kigali ndetse abari naho yiga amashuri ye yose afite kugeza ubu. Mu 1980 aba naravukiye i Kigali precision mu Nyamirambo, akaba ari ho nakuriye yiga amashuri hano, akaba n'ubungubu ni hano nyine Gikondo hano nsanze mu rugo. Nize ecole primaire muri ka Kigali, niga muri Saint André, nyuma y'intambara nangiriza amasomo yanjye hano i Gikondo kuri Ecole Zeroise, kigere Ecole Zeroise. Universite nayize muri Kiye, muri Departement d'Education Physique na Sport. Ubwo yigaga mu ishuri rya Saint André i Nyamirambo mu 1991, afite imyaka 11, nibwo bwa mbere yakoze ku mupira wa basketball. Nuko urukundo afitiye uwo mukino rutangira ubwo. Abandi bana bose nakuze n'ubundi nzi ko futa ari wo mukino ubaho. Nafuta ukarere, ariko ngeze ku ishuri mbona hari undi mukino bakina n'amaboko, njyaho ndagerageza ndakina, ntangira kwiga aho ngaho kudunda, gushuta n'ibindi byose nyine bijyanye n'umukino wa basketball. Nyuma yo gukinira ishuri yigagamo mu 1998, yagiye gukinira ikipe ya Kicukiro yakiniraga mu Gatenga. Aho niho yamenyeye inkuru y'uko ishyirahamwe ry'umukino wa basketball mu Rwanda ryateguye amahugurwa y'abashaka kuba abasifuzi, maze Shema ntiyazuyaza yiyandikisha mu b'imbere. Kuri iyo kipe hari hariho abandi bakinnyi bakuru kuri njyewe, ubwo mpita ntangira kuva noneho ku kintu mu kibuga, ntangira gusifura noneho. Ubwo natangiye gusigura ndi kuri table, aho bita officiel de table, abamarikeri cyangwa se chronometre 98, 99 noneho mu ishyirahamwe ry'abasifuzi. Bankoresha ikizamini cyangwa se test yo kugira ngo barebe ko nshobora gusifura. Ubwo ntangira gusifura kuva icyo gihe mu kibuga, kuva muri 1999. Ku myaka 19 abatangiye gusifura imikino yo mu cyiciro cya mbere, yaba iy'abagabo ndetse n'iy'abagore. Nk'undi muntu wese ugitangira, ryari ihurizo rikomeye kuri we? Ntabwo byoroshye Teo kutangira cyangwa se gusifura ukanabitinyuka. Ubwo bugenda bushyira buhoro buhoro, ariko Nshimiyimana ko yamfashije kuba naratangiye gusifura icyo gihe. Nabyibuka nasifuye match ya mbere kuri Cafe Impala hari hasigaye Serena Hotel, yari match y'abakobwa, bari bashyizeho umuntu twagomba gusifurana akarebe nimba mbishoboye. Araza aravuga ati turabona bishoboye kandi yabikomeza. Ubwo ntangira gutyo nagiye nsifura rero match zitandukanye muri mikino ya hano mu Rwanda, yaba iy'abagabo cyangwa se iy'abagore, muri shampiyona yo mu cyiciro cya mbere no mu mashuri. Nubwo bitari byoroshye icyo gihe dutangira, ariko ngenda mbona experience yo gukora match nyinshi, ni nako umuntu agenda amenyera. Ndamenyera nyine imikino ya hano mu gihugu kugera aho nageze no ku rwego rwo hanze. Mu mwaka w'2007 Shema yabonye impamyabumenyi mu gusifura basketball ku rwego rw'akarere, ayivanye mu mahugurwa yabereye i Kigali. Shema yakomeje kwitwara neza mu gusifura, maze nyuma y'umwaka umwe mu mwaka w'2008 bimuhesha gukurikirana amahugurwa yabereye muri Zambia, ahavana impamyabumenyi yo ku rwego rw'ishyirahamwe ry'umukino wa basketball ku isi FIBA. Muri icyo gihe aba umunyarwanda wa kabiri ugeze kuri urwo rwego, nyuma ya Rwabuhihi Innocent, uretse ko nyuma we
yaje kujya gutoza umukino ngororamubiri atletisme. Kuva yagera ku rwego mpuzamahanga, Shema yashimishijwe no gusifura imikino myinshi mu gikombe cya Afurika Afro Basket mu bagabo no mu bagore, ndetse n'imikino ihuza amakipe yabaye ya mbere wayo muri Afurika. Ariko kuba yaragiye gusifura hakurya y'amazi magari byamushimishije kurushaho. Indi mikino yashimishije nubwo najya gusifura igikombe cy'Uburayi cyo bita Euro Basket Medo 18 yabereye mu Faransa mu mwaka w'2009. Icyo gihe nari nkiri mushyashya ku rwego mpuzamahanga, ariko ngira amahirwe bampaye iyo nominasiyo njyayo. Icyo gihe nabyo ni irushanwa numvise ko ryiza kandi na n'ubu gifite souvenir nziza. Kuva icyo gihe rero ngira amarushanwa atandukanye ku buryo mbona ko ndayishimira kandi nkabona na resulta nziza. Nubwo nyuma yo kuva mu Bufaransa mu gusifura imikino y'igikombe cy'Uburayi, Shema yatahanye ibyishimo ngo ntaragera ku rwego rwo hejuru yumva yifuza. Inzozi zo ntabwo nari nazikabye kubera ko ndacyafite andi marushanwa numva ko nazakora cyangwa se nazajyamo. Target ya mbere numva ni nka Jeux Olympiques d'abord, noneho hakazona championnat du monde. Shema rubatse yashakanye na Egerma Hermine, bamenyaniye muri kaminuza, bafitanye abana babiri b'abakobwa Natasha na Oleri Jalouche. Kuba Shema akomeza gutera imbere mu gusifura, ashyigikirwa cyane n'umufasha we nawe wize ibijyanye n'imikino muri kaminuza, akaba yarakinnye imikino ngororamubiri ndetse nawe akaba ari umusifuzi wa basketball. Nanye ku buryo nkunda siporo numva ndamwankuraje urebye, ndamwankuraje ko izo etape zose yagiye anyuramo yazinyuzemo turi kumwe dukundana. Ku buryo nagendaga numva nanjye bintera ishema, iyo ukunda ikintu ukagira n'uwo mukundana wo kuri icyo kintu nabyo ngira ngo nabyo hari ukuntu urukundo hari nabwo rwiyongera, kurusha ko muba muhuriye ku kintu kimwe mwese mukunda ikintu kimwe. Bya biranshimisha cyane kandi nkumva ndamwankuraje, ntabwo yataha atinze cyangwa ngo avuge ngo ngiye muri ibi ngo mubuze. Avuga ati weekend nimba yiriwe akora kuva ku mbere kwa gatanu na weekend ati ngiye gusifura ngo mubwire guhoya, kuko ari mu bintu nkunda nanjye nawe abikunda, numva bintera ishema cyane. Shema ubusanzwe usengera muri Kiliziya Gatolika ngo ashimishwa n'akazi akora ko kuba ari umuyobozi mu bya technique mu ishyirahamwe ry'umukino wa basketball mu Rwanda, ari nabyo bimutunze kureba televiziyo cyane cyane areba imikino by'umwihariko basket, ndetse no kuba ari mu rugo aruhuka ari kumwe n'umuryango we. Ngo ariko bikaba byiza kurushaho iyo abonye aya mafunguro ku meza yarimo ifiriti, chips, kazamo umuceri n'ibishyimbo. Ibishyimbo byo nabyo kuko nibyo nakuze ndya cyane cyane, ibyo nabyo numva bitabura. Hakazaho n'ibyo buri wese nakavutse ejo gakunda inyama. Nguwo Shema Maboko Didier ushishikajwe no gukora cyane kugira ngo azagire ku nzozi ze, tumwifurije kuzazikabya. Ndagushimira, urakoze cyane ku mwanya uduhaye. Urakoze cyane Theo.